Polisi FC rero, Regan, tuve mu magambo menshi. Yego. Abantu bakeneye kumenya kuki RAG yumvikanye na Rayon Sport, RAG agafata indege akava muri Suwede akaza i Kanombe, akakirwa na Mushimira na Tadeo Twagirayezu, amafoto akajya hanze, RAG akerekeza kuri ofisi ya Rayon Sport, 1:00 z'ijoro tukamubona muri ofisi ya Polisi. Ijambo ni iryawe. Akoze cyane. Now, ibintu uko byatangiye ni uku: ku muntu ushobora kudakoresha social media, nabyo umunyamakuru arabitekereza, hari ababibonye yego, ariko tugiye gukora narration ya story ku muntu utazi uko byagenze. Ubyumvise bwa mbere. RAG yatandukanye n'ikipe yakinagamo yo muri Suwede ya Sandvikens, babyemeranyaho, basezeranaho Ariko neza cyane. Ndagenda nkuca mu ijambo. Barabyemeranyijwe, batandukanye ku bushake, cyangwa RAG baramurekuye? Yego, nibyo nyine bita mutual agreement. Ibyo rero si mutual agreement. Kipe niba ikwirukanye nyine irakwirukanye. Ya, ni impande zombi. Ntikeneye kugukoresha. Ushobora kugusezerera Ariko ntubyemere. ushobora kugusezerera ufite amasezerano ntubyemere. Impamvu byemera ni uko nawe ubona wenda biri mu nyungu zawe kwemera RAG gutandukana. yari agifite amasezerano na Sandvik. Yego. Cyane. Baramubwira ati: "Twaguha ibi ngibi tugatandukana." RAG ati: "Nta kibazo." Barabyemeranya, baratandukana. Iyo ni Babyita mutual agreement. Ndabyemeye. Yego. Bitandukanye n'ibingibi byo muri APR bari kubwira ba Chidibere bati: "Reka tubahe wenda ibingibi Oya, ahubwo birasa nabyo. Birasa ahubwo. Birasa neza ijana Nyine aho ku ijana. bitandukanye nuko abakinnyi bo babyanze. Umuyaga yabazaga ngo umukinnyi birashoboka ko yabyanga, umukinnyi hari ubwo abyanga Ufite avuga ngo, amasezerano arabyanga. "Njye murampereza, Cyane, cyane. murampa yose, niba ari imyaka 2 murankubira amezi arasigaye yose muyampe." Ariko ahangaha murumvikana mugahuriza hamwe, nibyo bita mutual agreement. Bamaze Impande zombi. kubyemeranya rero impande zombi, RAG urumva ko yabaye free agent, yabaye umukinnyi wigenga wafata icyemezo akerekeza mu yindi kipe iyo ari yo yose. Now, RAG ikipe ya mbere yamwapproachinze ni ikipe yo muri Tanzania yitwa Singida Big Stars. Baramuhamagaye, baramubwira bati: "Twabimenye ko watandukanye n'ikipe bakinagamo muri Suwede ya Sandvikens, waza hano muri Tanzania tukaganira, tukareba ko twahuza tukagusinyisha." Bamutegera tike y'indege, arahaguruka ajya Tanzania. Simbitindamo, aganira n'ikipe ya Singida Big Stars, ntibumvikana. Igihe yari ari muri Tanzania, Rayon Sport yarabimenye ko ari muri Tanzania. Ubu ntabwo yavuye Suwede Ntabwo yavuye Suwede, yavuye muri Tanzania. Rero amubwira ati: "Ibiganiro niba bitagenze neza aho ngaho," kuko rero yari yabuze Maripangu, amaze kujya mu ikipe ya Jamus yo muri Sudani y'Epfo isigaye itozwa na Kasa, batekereje ko bahita bazana RAG. Baravuga ati: "Niba bitagenze neza, reka tugukatishirize tike y'indege uze noneho udusinyire ukine muri Rayon Sport." Very nice. RAG araza, yageze mu Rwanda ejo 5:50, yari ari i Kigali i Kanombe. Icya mbere, perezida wa Rayon Sport yakiriye RAG atari uko ari we wamujyanye, ahubwo yari afite abana batuye i Burayi bo muri famille ye banagiye no kuri match zimwe na zimwe za Rayon, yari abaherekeje bagiye gusubirayo. Muri ayo masaha ni nayo masaha RAG yari ari kulandinga. Aba yari yohereje kumufata bitwa Bamushimire, bakunda kwita Claude w'imishinga, aho bari niho yababonye, aravuga ati: "Eee, mutegereje RAG?" Ati: "Yego." Ati: "Ariko di reka nanjye ndindire, n'ubundi harabura umwanya muto," kuko yari aherekeje abo bana, "tujyanirane." Ikosa Ariko rikomeye Claude we nicyo cyari cyamujyanye. Icyo cyari cyamujyanye. Ikosa rikomeye yakoze ni uko isura ye nka perezida wa Rayon uzwi, kwemera kugaragara byahise bituma amafoto ajya hanze, ko abantu bahise babafotora. Bien sûr, ni akantu ka manque d'expérience, niko mbitekereza. Arangije baramufashe, baramujyanye, bagiye kuganira. Babanje kumujyana, hari version ebyiri. Version ya mbere ni ivuga ko bamujyanye Juru Park ku Irebero, aho bita kwa Maître Freddy, kugira ngo afate amafunguro, nyuma baze kujya kuri ofisi baganire. Version yindi nikuriye muri Rayon nivuga ko bamujyanye Kicukiro kuri appartement aho yagombaga kuba acumbitse, bavuga ngo naruhuke, baraza kubona ni saa 9. Ni version ebyiri zitandukanye, ariko iyo muri club mpagazeho, yo muri Rayon ubwayo, ni yuko ngo yagiye kuri appartement Kicukiro, bavuga ko bari buze kubonana saa 9 bakaganira. Icyabaye rero, mu biganiro yavuganye na Rayon, Rayon yamuporopozaga ibi ngibi. Rayon ngo yaramubwiraga ngo hari option ebyiri. Uburyo bwa mbere, dusinyire umwaka umwe n'igice, ubwo ni amezi 18, turaguhereza recrutement ya miliyoni 18, hanyuma tuzajya tuguhemba umushahara wa miliyoni buri kwezi. Nuyateranya ayo mafaranga, urasanga n'ubundi yari guhabwa recrutement ya miliyoni 18, akanahembwa miliyoni 18 z'umushahara, ko niba ahembwa miliyoni ku kwezi mu gihe cy'amezi 18 angana n'umwaka n'igice, umva ni izindi miliyoni 18. Package yose yari guhagarara iyo miliyoni 36 mu gihe cy'umwaka umwe n'igice. Ubwo no gusoza phase retour y'iyi saison, akanatangirana na saison itaha, akayikina yose. Akaba amezi 18. Usobanuye neza rwose. Gusoza iyi saison, akazakina n'itaha yose. Uburyo bwa kabiri rero yamubwiraga bwari ubu: cyangwa se dusinyire amezi 6 gusa iyi phase retour, ko dushaka igikombe hasi kubura hejuru, hanyuma bwo turaguha recrutement ya miliyoni 5, ariko turanaguhereza umushahara wa miliyoni buri kwezi mu gihe cy'amezi 6. Iyo ni package yari kubahagarara miliyoni 11 mu mezi 6, tutabarimo ama prime. Recrutement ya miliyoni 5 n'umushahara wa miliyoni mu gihe cy'amezi 6, miliyoni 3 z'umushahara kongeraho 5, 11. Ngibi ibintu rero yashyize ku meza ya Lague. Lague arababwira ati: "OK, ndabyumvise." Ariko Lague, ya foto yasohotse yatumye yamenyekana ko ari i Kigali, ngo yateje ibintu aho yarerewe muri Nyamukandagira. Abantu ngo barahamagaranye, baravuga bati: "Uyu mwana wacu twareze, twemere ajye kwa mukeba, natwe dukeneye aba winger?" Inzego zo hejuru zo muri Nyamukandagira ngo zaravuze ngo: "Mucire birarura, twaramureze, ariko urwego dukeneye ntabwo ari urwa Lague." Un point un trait. Inzego zo hejuru ngo zabifasheho icyemezo byihuse nk'akanya gato cyane, baravuze ngo: "Mumureke, ni uburenganzira bwe, nayisinyira ayisinyire, najya no mu yindi, it's okay. Twe nka APR ntabwo dukeneye Lague." Lague rero yabonye telefone yo muri polisi imubwira iti: "Nyamara niba utarasinya, tekereza kabiri. Hano hari icyo bita hot cake, hari umutsima ushyushye n'imboga nziza, ngwino urye umere neza." Lague ati: "Iki?" Ati: "Ngwino." Isaa 12:30 z'umugoroba, Lague yarakandagiye aho bita kuri hano Kacyiru, imbere yacu hano ku cyicaro cya polisi. Saa ngapi? Saa 12:30 z'umugoroba. Z'umugoroba. Yego. Rayon Sport itegereje icyemezo ragafata. Proposal yayimuhaye, iri aho irategereje. Ageze aho bita ku cyicaro cya polisi, baramubwiye bati: "Amafaranga ni aya ngaya." Byiringiro Lague, urahabwa recrutement ya miliyoni 40. Recrutement gusa? Mu gihe cy'umwaka umwe n'igice, bayita signing on fee. Polisi ko numva. Umwaka umwe n'igice, miliyoni 40. Amafaranga yatangara. Hanyuma Byiringiro Lague, urahabwa amafaranga y'umushahara miliyoni 2 buri kwezi. Iberi mfatira miliyoni. 2 unkubire inshuro 18, ubwo ni amezi 18. Izi nshuro 18 tugiye gukuba ku kwezi, niba azajya ahembwa miliyoni 2, ubwo mfashe amezi 18 angana n'umwaka umwe n'igice. Ni miliyoni 36. Miliyoni 36. 36 millions. Miliyoni 36. Zigera kuri 40 za recrutement. Kongeraho 40 za recrutement. 76. Zabaye miliyoni 76. Yego, turi kujyana. Neza. Rage ngo arababwira ngo ah, ntabwo kuri recrutement nyuzwe, salaire suis d'accord, mais à ce qui concerne ibijyanye na Icyo gifaransa recrutement byirinyuraga nta ntabwo byemera Rage. Igifaransa nicyo amenyeye muri Suwede mu gihe cy'imyaka ingahe? Baramubwiye bati: "Urifuza ngaha?" Aravuga ati: "Murampa miliyoni 50 za recrutement, umushahara wa miliyoni 2 ndawemera." Baramubwiye ati: "Oya, 50, twavuze 40, reka duhurire hagati." Bumvikanye ngo 45 za recrutement, bumvikana umushahara wa miliyoni 2 ku kwezi, ubwo ni 36 mu mibare iberi yadukoreye myiza. Birangira imbumbe ya Rage mu mwaka umwe n'igice, umushahara na recrutement muri Polisi 81. bizahwana na miliyoni 81. 45 za recrutement kongeraho 36 z'umushahara bigahwana na 81. Nguku uko Rage yahise yandika ngo "Yes" kuri Instagram ye, ahita yifotoza, ahita ashyira umukono ku masezerano. Muri retour azaba ari umukinnyi wa Polisi bidasubirwaho habe na gato. Siyo mfite, naje guhamagarwa n'umunyamakuru witwa Biganiro Anta, ni inshuti ya Rage magara, asigaye yibera muri Australia, for your information. Barabizi se, niba bakoranaga n'ama live ku ma Cyane. Instagram. Niyo mpamvu menshoninze n'izina rye, tujye twubahira umuntu akazi yakoze. Yamwe ati: "Rugaju, nyamara imibare iri kuvugwa atuze guperereza ishobora kuba atariyo," ati kuko Rage yahawe ahubwo miliyoni 40 za recrutement, izo nawe yavuze ngo Rage yazemeye, ngo ahubwo apandisha kuri salaire, ngo asaba ko bamuhereza 2700 by'amadolari ku kwezi. Ndavuga ni ye, nahise mfata 2700 by'amadolari, mpita mbikuba 1400. Amakuru, ibindi urabivuga nyuma.